natsinzwe umukino n'ikipe ya APR. Ubu rero nako afite ubushake bwo gutangira neza phase retour ibitego bibiri, igitego cya Kizimana Muhadjiri cyaje kuboneka ndetse igitego cya Antoine Dominique. Mu by'ukuri navuga ko byakoze itandukaniro kuri uno mukino. Ni ikipe ya Police itegerejwe gukomeza kureba niba nibura yaguma muri amakipe ane ya mbere, bakareba niba harandi bakora amakosa bakaba bafata umwanya ukwiye cyangwa se bakaba bajya aheza nk'uko babyifuza. Reka tujye mu karuko, turaza mu kanya mu minota 15 tureba 25.